Urumva Bimwe navugaga, bya bindi bijyanye n'imwe Ibyo nakubwira. twabivuze. Bimwe navugaga. Twabivuze ibyo twabivuze. Tugomba Ibyo ni Ibyo byari byanatunaniye. Kimwe, bibiri, bitatu ibirayi, bine, bitandatu ibigori, bibiri, birindwi amashu, bitandatu, birindwi ibihaza. Icyenda imbaga utiyongeye. Kumbi nijya wise kiyote, bitandatu, birindwi kiyote, bitandatu, birindwi. Birindwi, umunani, icyenda imbagara. Miko munyare. Birindwi, icumi umushogoro we kandi wowe. Birindwi impeke ibihaza. Bitatu, bitanu. Gahaga amabuye. Oya, nawe nkubeshye. N'ubundi wari ikihaza kitagira ubwenge cyapfa wakwiye. Muri Abanyarwanda, nimumbwire uwo mugani w'Ikinyarwanda uvuga ngo inzigo y'inzara irusha inzigo y'inzika, baba bashatse kuvuga iki? Wenda. Reka mpere hano: kimwe, bibiri, bitatu ibijumba. Bwira wowe. Abakubwiye ati rwose reba uburyo wajya kwiba ahantu, urebe ko wakemura gahunda y'inzara. Urumva? Sinakurenganya, ngaho ntagira undi umbwira uko abyumva. Bro. Nanjye sinajya kure uno muntu ashatse ati aho kwicwa n'inzara uzicwe n'ibibando, kura amaboko mu mufuka ujye gusarura iby'abandi. Uro njye mba ndumva namwumvaho gato, ariko harimo Ko akantu nanjye ndumva k'inzara. Ako kantu kuvana karimo inzara. Numvisamo n'inzigo harimo. Birashoboka. N'inzigo n'inzara irimo, inzigo irimo. Ujya Kandi koko nabyumvise ngo buriya n'ibyo inzara wikwigora. n'inzigo. Nibyo, ariko Numvisemo ujya inzara, kwigora. numvamo n'inzigo. Jya kwiba umuntu mufitanye inzigo. Umuntu ufitanye inzigo wanamwiba. Wanamwiba. Kuko nibyo numvisemo njyewe. Cyangwa ushobora kugirana inzigo n'umuntu ari kukarya. Ibi tujya kumwiba rero. Akantu nturi Kajya. kukumva. Nanjye nkumvisemo Cyangwa ako yavuze kantu. yuko inzara isiga inzigo. Oya, inzara ntisiga inzigo, ahubwo inzara n'inzigo birajyana. Birajyana. Ahubwo wasanga Kandi yavuze ngo nyina inzigo ngo nyina isiga. ngarusha ngo inzigo inzika. Reka reka, wagira inzigo ubwo umuntu Ubwo urumva ufitanye bibaye inzigo bitatu. nawe. Hajemo Hajemo na nyina. nawe. Harimo inzara, harimo inzigo, harimo na harimo na nyina, harimo Ni nyina n'inzika. w'inzika, ni nyina w'inzigo n'inzara. Mureke Muri mbabwire, nimureke mbabwire hano buriya numvise amagambo atatu: inzara, inzigo, inzika. Ese kugira inzika ufite n'inzara byagufasha iki? Ubwo nyine iyo umuntu umubonyemo ufite amufitiye inzika, nuko aba yariye wowe Wowe utariye. utariye. Banza ureke niba ari inzira. Tubaze. Njye ndashaka kukubaza ko tubwiye ngo inzigo y'inzara irusha iki inzara inzika. Ntabwo numvise neza, njye nsobanuriraho gato. Sobanurisha, wari uri hano. Inzigo y'inzara irusha Inzigo y'inzara, inzira y'inzara. Turi kumva ibintu kimwe cyangwa numvise ibyo mutumvise? Ese wenda yo ni amagora. Wenda numvise ibyo Amagora. Njye nimureke ansobanurire, subiriramo ubundi ngo igisubizo cy'ikibazo Cyanyacyo. wambajije. Inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Inzigo y'inzira irusha inzara inzika. Inzigo y'inzara irusha inzara. Numva Inzigo wisekesha se y'inzara. wowe urabizi. Irusha inzigo inzika. Umugani bari kuvuga. Inzigo y'inzara. Wowe bivuga neza none wowe. Aho we bivuge neza. Oya, Bivuge neza. yibivuga neza, ntadusobanurira icyo ashaka yashakaga yashakaga kutubaza. kutubaza. Ntabwo ari amagorane, we dusobanurire ibyo bintu ari kutubaza. Wowe urumva aba ashatse kutubwira biki? Ibyo binashatse Ngo inzigo hajya y'inzara subiramo uvuze. Inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Inzigo y'inzara irusha inzara inzigo, ariko nta nubwo byumvikana. Cyane. Ntabwo byumvikana Nuko rwose. wareshya. Nuko nyine twebwe ibitekerezo byawe byareshya. Reba igiti. Njye ngerekereje ukuntu nabyumva, urumva? Aha. Njyewe ukuntu nabyumva, Aha. icyo ashatse kuvuga ni uko buriya urumva inzigo wareka inzigo, urumva, kuko buriya iyo wishyizemo ibintu by'inzigo cyane, inzara irakwataka, ko n'ubu ugiye kwirirwa gukora uba wirirwa ureguzwa ngo iki n'iki, urumva? Muri make se inzigo Icyo ni iki? nibaza. Eh? Inzigo ni iki? Inzigo Urakoze inzigo ni cyane. nk'urwango ubundi. Nk'urwango Njyewe ruri inzigo ni hagati yawe nk'urwango ubundi. Njyewe mfitanye inzigo na ushobora kuzajya nza nkaza guta umwanya wanjye ngutuka, nkubwira ibintu nta gukora. Aho Ariko ngaho harimo niho inzara. nahuriza Harimo n'inzara. Harimo inzara noneho. No harimo n'inzara. Ibyo mpita byumva vuba njyewe. Inzara iza se cyangwa? Inzigo ituma inzara iza. Waza ukamenya Inzigo ituma inzara iza. Mbese wajya wirirwa wicaye, urumva inzara itatse? Yagutuka ukagira inzara kandi. Woya. Uretse se aba yataye umwanya aza kugurira ngo agutuke, niyo inzara ihita Uvuga inzara. ngo wamenera itara ryanjye. Yego rata mushiki wacu. Buri ikintu cyiza mbonye. Dore nk'aba Nubwo mama Noneho wigize umwana, ariko se nkawe Njye nari nje kwibwirira mushiki wacu. Rega mujye mureka mubwire. Mwibuke ko mama yamubyaye ari umwe, akatubyara turi ibihungu bingana gutya. Ariko mba mbona turusha n'ubwenge. Iyo mwese muri mwe muterana amagambo, ntimushobora no mushiki wacu. Vuga ko akurusha ubwenge. Mba mbona Mugaruke ku kibazo urumva muri kugikwepa kwepa. Oya, ntabwo ari Barimo baragikwepa kandi mushiki wacu yari yaje kugisobanura. None ubwo yasubije iki? None se Wese Arajya kwibaza ngo inzara inziga. Yababwiye ngo Inzigo. Akoze igihe ukuntu mbyumva. Imitwe yanyu irimo amazi cyangwa Wowe urimo igikoma, urimo igikoma. Tugenegere. Wowe niwe wabajije icyo kibazo pa. Dutange ingero. We wigize inzara, inzara nanyi dukomeze ra. Genda cyagishakisha, ngera usubiremo rimwe, ngenda ahita nguha igisubizo. Njye Inzigo ntakibonye. y'inzara irusha inzigo inzika, ibyo bishatse gusobanura. Wanyungane. Inzigo y'inzara irusha inzigo inzigo. Ah, urumvisamo inzara inzika. Aha. N'inzira. Urumva iyo umuntu afite inzigo n'inzara iraza. Niyo ihita izira Dore agahita agira inzara inzika. ikaza, igahita Kandi nanone iyo igize inzara n'inzika Agahita ajya iraza. gushaka. Ah, ni igisubizo ni icyo ngicyo. Ngo iyo nzara irangire. Wowe urimo urabizana wowe, nuko ubwo tutanatangiranya tubaza. Wenda uba wanagisubije kare. Wanamusubiza. Nadusubize noneho. Inzigo y'inzara Mwarimu. irusha inzira inzigo. Mwarimu bagutakaye ngo ufite umutwe ngo Ntabwo ndumva ubusobanuro. Harimo amazi. Harimo amazi, arimo kwikaragamo umuntu uze. Wowe se harimo? Uzi ko Jewe. umutwe yo harimo amaguma yawe, ni maguma ziri kwikaragira mwizi. Inzara y'inzigo. Ongera udusubiriremo rimwe, inzara y'inzira. Inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Inzigo y'inzara irusha Inzigo inzika. Inzigo inzika. Urero buradutekera, ngiye ntekereje uko mbyumva. Iyo umuntu afite inzigo n'inzara nikera kikaza. Sigo turi kugendana. Ngiye nuko mbyumva. Iyo umuntu afite inzigo n'inzara iratsa. Inzika nazo ziziraho kubera inzara. Oya, si uko mbyumva. Ngo Iyo dusubire umuntu tubwire. afite inzara, iyo umuntu afite inzara agira inzika, noneho agashaka ikintu yakora kugira ngo iyo nzika iveho y'inzara. None inzigo. Ah, Mureke gukwepa ikibazo nababajije. Muri Abanyarwanda, nababajije Ikinyarwanda. Iyo bakubwiye umugani uvuga ngo inzigo y'inzara irusha inzigo inzika, nk'Umunyarwanda uhita wumva iki? Ah, inzara y'inzigo irusha inzara inzika. Inzigo y'inzara irusha inzara inzika. Subiramo. Inzara y'inzira. Inzigo y'inzara irusha inzira inzika. Inzara y'inzigo Mwese irusha inzara byamunaniye. y'inzigo. Dusubiremo ukavutse. Subiramo ukavutse. Aravuze ngo inzara y'inzigo ngo irusha inzara inzika. Subiramo nawe ukavutse. Ye, ntabyumvise neza. Inzara y'inzigo irusha inzara inzora. Nawe ntabyo. Mwese Inzigo nubwo muri y'inzara. aha ngaha ntabwo Ubu icyo mubizi. ashatse kuvuga. Aravuze ngo inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Nawe ntiwabyumvise neza, yavuze ngo inzira y'inzara Aha, irusha wowe inzira. wabyishe Wowe ukagitangira. wabyumvishije. Inzigo y'inzara yarushije inzara inzika. Inzigo y'inzara yarushije. Ubwo none ikintu aba ashatse kuvuga. Inzigo. Uri kumva? Iyo amaze kuvuga ngo inzara y'inzigo irusha inzara inzika, nimba ari inzara, nimba ari inzika, numva aba ashatse Wacyumvishije. Ariko ubundi ko turi Abanyarwanda, abatazi Ikinyarwanda, Uwo kuki mugani umuntu utubaza. atubaza Kandi twaba Ikinyarwanda? dutuye no mu Rwanda. None kuki umuntu atubaza Ikinyarwanda bikatunanira kumusobanurira? Ku kantu twanatangira ukamara tugiye kumaraho n'amasaha, ntasubiremo rimwe ryonyine tutatu tugashobora. Kada jewe reka. Rimwe ryonyine. Rimwe ryonyine. Rimwe. Rimwe ryonyine. Kabisa. Igisubizo kimwe. Igisubizo Ni kimwe gusa. ukubasogongeza Njye muhita nikure mwigurira. nikuremo na za fure zanjye musubize. Dusogongeze. Dusogongeze, turagura. Uyu ni umusogongero mbahaye, Njye nari nanabwiye. ubutaha murigurira. Turagura. Iyo Yavuze bavuze ko mbizi, umugani ngo mwaretse nkabibaza. inzigo y'inzara irusha inzigo inzika, nk'Umunyarwanda wumva iki? Inzigo y'inzara irusha inzira. Inzigo inzika. Njyewe rero reka mbabwire, inzigo y'inzara irusha inzigo inzika. Iyo umuntu akubwiye gutyo aba ashatse, wenda tugenekereje ubu nkanjye ni urugero nkanjye Tugenekereje. Umbwiye gutyo nahita numva ko umbwiye ngo inzara mfite kugira ngo Ishire. ishire biransaba kuyigirira Kureka inzigo wikwita. Ah, biransaba kureka inzigo, Ukayigira narangiza inzika. ngafata inzira nkajya gushaka ikindi kintu ndi Inzika bukore ukajya kuyifata. gituma Ariko mbasha ziko kugira njye gute. nabonyemo igisubizo buriya. Ah, Wavuze ndafata ngo inzira njye inzigo y'inzara gushaka ikintu irusha nkora. inzigo inzika. Hari inzigo y'inzara, ubwo nyine ufite inzara, noneho inzigo inzika, ugomba kugira inzika yo kugira icyo ugeraho kugira ngo ushire inzara wowe. Wari ugisubije Shaka urusubize neza ariko wabuze akantu. Ntabwo ari cyo. Akantu Yewe, umva ukuntu Ako gato nabyumvise. rero gashyiremo. Ngo inzigo y'inzara irusha inzara inzika. Inzara y'inzigo irusha inzara inzika. Oya, ntabwo ari uko kibazo. Eh. Nawe urimo urakivuga nabi. Inzira inzika. Inzigo y'inzara irusha Bashatse inzara kuvuga inzika. ngo niba ano maboko yanjye yagiye mu mufuka, ninyakure mu mufuka, nindangiza nkore, ubundi nzabona icyo nshaka kugeraho, sibyo? Inzara Ya ishire. nzara ihita ishira. Inzara ishire. Ahubwo Oya, ubikoze subiza. neza. Si igisubizo. Ni igisubizo, sibyo? Mwarimu, icyo ni igisubizo cyangwa Ni igisubizo Azanye nyacyo. ikindi kibazo. Igisubizo twatanze ntabwo ubyemera, duhe igisubizo nyacyo. Mu gisubizo Niba muri bibazo byose utabyemera, Mu bibazo twasubije, ibisubizo Nazane twasubije. igisubizo kizima. Wowe duhe igisubizo kizima. Ntabwo ngenda hanyuma. Ngo usubize. Kandi ibyo nasubije ari byo. Wowe Ngo wasubije, dusubirize igisubizo watanze kiri nyacyo. igisubizo wumva ko ari cyo. None Yenda None kuko utaranyurwa. utaranyurwa kandi ari wowe wagitanze. Ugiye kuzana Ubwo nongeye nanjye nsubizemo igisubizo cyanjye, nanjye nsubije ntari. Ngenda ndashaka kwibariza mwarimu, ubundi ibibazo tubaza iwe abifitiye ibisubizo cyangwa ntabyo afite? Nta kuntu mwarimu yakubaza nta gisubizo agira. Ako kantu ni- Rero Mwarimu akubaza ibyazi Aho nawe uri ntabwo kujya utabizi. kumwinjirira mu buzima bw'urugo. Oya, nimba Kandi mwarimu yagusanze ku ishuri ari kukubaza ibibazo, musubiza ibi nk'ibyo ari kukubaza. None umugabo ngo mu rugo ngo afite ibintu byose, uramwinjirira mu rugo kubera iki? Nimba yaje akatubwira ngo Yakubajije ngo nimuze inzara y'inzigo twigire. irusha inzara inziza, wowe uramusubiza ngo Inzara y'inzika. Inzara y'inzigo. Mfite njye, inzara afite ubwanjye iri mu Ngomba nda kwigira uri kumva batuza nawe. kugira ngo nyikuremo. Inzara afite iri mu nzu yanjye ni ugukura amaboko mu mufuka ngakora, uri kumva nyine inganzo? Narangiza gukura amaboko mu mufuka ngakora, nkabona icyo ya nzara yanjye igashira. Si ibyo ngibyo ushaka ko dusubiza? Hari ikindi? Ntabwo ari ibyo washaka. Nibyo. None Hari se- ikindi wumva ushaka? None se Oya, se have now. Gukora kugira ngo ubone icyo urya ushira inzara, ko bigusaba kujya gufata isuka, Mbese amaboko ukajya yanjye sinayakuye guhinga. mu mufuka? None se wawe Ese amaboko- Kandi wowe wari wica ibintu. Amaboko yanjye ko ari mu mufuka ubu ngubu nyakuyemo Ngaho nahita yakomejemo. mbona Noneho noneho yanzara ureke Uyakuyemo itakomeze kujya. ugakora, Ahubwo wahita reka ubona icyo urya. nyashyiremo nongere nyakuremo unyereke icyo nkuyemo. Icyo ukuyemo. Na kuvuga gukura amaboko mu mufuka ntabwo wakuyashyiramo wongera usubizamo. None se Nta gihugu n'ubwenge wowe. Amaboko bayakura mu mufuka gute se? Amaboko bayakura mu ntabwo. Ntabwo ari ukuyakuramo Amaboko mu mufuka. ukomeza ukubitamo wongera Amaboko ukura, yakura mu wongera mufuka ukura. gutya. Ibyo ntabwo ari Ye, ufite imifuka nanjye mfite imifuka. Nyine tuza twumvikane. Kuramo tujyane, kuramo. Amaboko wowe ntuyakuremo, wumve, kuramo amaboko ntabwo ari we ndi kuyakwereka. Amaboko uyakura mu mufuka gutya, sibyo? Uri kubona ko nakuye mu mufuka, noneho nkagenda, urabona ko ndi kugenda, ndi gushaka iki? Ungura Ndi ubwenge itonde, wowe. Itonde nyine. Ungura ubwenge wowe. Itonde, wimvugiramo. Abantu bose Ndi bafite gushaka imifuka kugira ngo ntabwo yanda bayikuramo yanjye ibyo bashyiramo. yanda yanjye, uri kubona ya maboko nakuye mu mufuka kugira ngo Rero mbone. dore uyu munyamaboko arimo gukuramo, ntabwo Gakora. kugenda ukuramo Uri kubona? wongera usubizamo gutya. Uri kureba nakuye amaboko Ibyo ni- yanjye gukora. Aho Ibyo ni ibiki? gukora aha bari mu Nakuyemo- murima Ibyo wawe ni cyangwa ibiki? baba bagiye gushaka akazi. Ibyo ni ibiki uri gukora? Mwegere muri kubyiga. Ibyo twanabyibura. Oya, Reka tugere ku kibazo Waje no cyacu. kuturandurira ibirayi ngo turimo turabyica. Muri kubyiga. Ahubwo se ujya utekereza ko ibirayi bya Ibi birayi uzi ko Namaze kubumva mwese, aho nimurekeraho. Iyo uri umunyarwanda ukumva umugani nk'uwo nguwo wakabaye uguha motivation yo gukora ukagira icyo ugeraho, ntubashe kumva igisobanuro cyawo, wumva nta soni ufite? Kubera ko Ubundi iyo tutumvishije bavuze ngo- igisobanuro, wowe kiduhe nka Aho mwarimu. mureke nkiba, kandi iki kibazo ubutaha kizaza muri quiz. Nikiza mu nzahagisubiza, ntiwampaye igisubizo. Iyo bakubwiye ngo inzigo y'inzara irusha inzigo inzika, biba bishatse kuvuga ngo niba hari icyo wagezeho wikumva ko gihagije, kora ugere ku kindi, wongere ukore ugere ku kindi, kuko nutuza So na cya kindi wari ufite Bimwe kiragucika. navugaga. Urumva Bimwe navugaga, bya bindi bijyanye n'imwe Ibyo nakubwira. twabivuze. Bimwe navugaga. Ibyo twabivuze. Cyane. Cyane. Hey, ibyo ni Ibyo byari byanatunaniye.